Hey guys, ikiganiro ni Invisible Show, ikiganiro kibageza amakuru meza cyane atandukanye ari hirya no hino. Uyu munsi rero nta kindi turavuga ku muhanzi Muchomane. Muchomane ubu akanya ari mu gihugu cya muri Amerika muri Texas, ubwo yasubiyeyo aho yari yaje mu Rwanda. Uyu ni umusore wakoze ibintu by'ibitangaza byinshi, akora indirimbo nyinshi mu gihe gitoya, mu gihe kitarenze n'ukwezi yamaze gushyira amavideo hanze, ndetse n'igiye gusohoka yitwa Ni Bon. Video nziza cyane nizera ko izagira ku rwego ruri hejuru cyane utari rwa hafi. Sasa rero mbere yo kugenda hari byinshi byabaye mutamenye, hari haje abantu batandukanye, abastari bo mu Rwanda benshi batandukanye, aribyo Invisible gutegura uyu munsi kugira ngo tuganireho kandi urabyishimira ndabyizeye. Reka dufate akandi gato ko kwamamaza twongere tugaruke mu kanya. Ese waba wifuza amafoto y'akataraboneka cyangwa se amashusho yakozwe n'inzobere za Invisible Studio? Wizyose cyangwa utinde mu mayira ugishakisha, hamagara cyangwa utwandikire ukoresha uburyo bumwe buri muri screen yawe. Yes, welcome back mu kiganiro Invisible Show. Ajya kumenyuka kudukurikirana henshi hatandukanye kuri Instagram no kuri Facebook wanditse Invisible Studio. Reka tugaruke ku kiganiro cy'uyu munsi. Nk'uko mubibona rero, Muchomane mbere yo kugenda habanje kuhanga pari kandi hazamo abastari benshi bo mu Rwanda batandukanye. Invisible yari hakubereye, reka turebe uko byari byifashe maze ubashe gusobanukirwa. Muchomane yaje mu Muchoma. Bimeze bite? Sawa ni sawa. Now today you feel good, man. Yeah, man. Yo, man, I think you are lifting, man. This is what it is, man. Tujye kugenda. Batumiye abantu ngo baze, urabona ko abastari bose. Komeza bashigikire, man. Musaza Muchoma, mumushyigikire kabisa. Bamwita Chumbimana. Nabanza duha akantu. Producer wa audio producer Chumbinest. Audio producer Chibudi. Chumbinest, I think you are seeing him of mine. That's a mark. Ntabwo ndi umwe, buri wese bamuhe kamwe kamwe. Burya ibibazo nibya buri wese. Amerika cyangwa I Buraya biba hose. Ntuzigire bose. Ariko ibintu n'uburyohe mane nyine ni kwakundi burani nabwo
ugambere ngo usanga fete man ariko nabati byuze kugere aho kugira ngo nohereze abantu message bagate basaza basaza na igihe nabati kapara magare dusangire mane na kano gato ya nani ha mutima mwiza ndabizi ko mucha bari kuwe ntaye mansio ugesho tsaje ndaye mane fashe nyereyo na mahoro tugende dukora kazi mu bisanzwe kore mu bisanzwe ngo bakunda cyane bakunda basapotinga mu choma ari mfasha mu choma na bakagucanganya cyane bakagusaza mu mutwe ukareka ibyawe ukabajya inyuma so acara karaka umugisha uzira igihe buryo ibyanjye si byawe ni byawe si byanjye ni dutuze twembi nitwa mbaye uyu mubiri yo yeah what you know why I say why I say invisible man studio studio man yeah man invisible studio big up on yourself man yeah loving your camera yeah man let me tell you sir yeah oregano tata yeah the down gagan yeah the top shatter yeah raga muffin god bless god bless you why I say why I say why I say any morning why I say invisible studio why I not to repeat ya muchoma muchomane why I say Nabyambiyo mbiyo Sinaraka Buri muntu wese ufite ibibazo ari kunyura uyu mufite yagiye muri Amerika Imana ari ibipanze rero ntabwo yagiye gushaka abazungu abagore b'abazungu bamwifiza no Nabyagiye ari umugore w'umuzungu ufite wenda baniga babimenye ari umugore mumwiyumve ari umugore w'umuzungu ufite nawe afite nsibyo yagiye muri Amerika sinzi ukuntu yageze mfite muzi kera numvise ko ari muri Amerika yambwira ngo nanjye nzajya muri Amerika kugeza amagenga yandi ikigo nageze kuri imayigurosho nabaza izina mwaryanditse wambwa ni irya kavuro so uyu mfite ibintu akoze reka tugire vuba basiyo muyangane azima dukomere ko basaba imbabazi ariko impamvu mushimira mirongo ine n'eshanu mubare yose ukuntu imeze nubwire ku gisenyi twese dutega motoka tugiye ku bucyana ku mazi ni uyu wazajya agenda n'amaguru mucyanga usa ari n'igihe imana izazana umucyanga ku gipangu ayo ukereko mbye twe mumba barishize maga kumenya mumba umuyangarisha se nukuvuga ngo mu magambo make munyemerere kwakire mucyoma ejo azagenda saa saba abafite umwanya kugira ngo babwire gahunda bakaza kugura kimwe mu cyo mabambi yambwiye ati tino ari je mwagena na muntu uvugishije katumve iki natubwira agi muri Amerika ba the ben bari sizo kuno siza wachi umusaza wari mu rusi umusaza wagumye mu gasi atabona reka tumbe mucoma umurutu mucoma mureke mbabwire mw'abantu mwe rero nta kuntu navuga ngo ndabashimiye ni ibintu by'agaciro kandi reka mbabwize ukuntu ababonye amasura yose uko nayabonye aya masura ngiye kuyashyira hano mu mutwe n'ahantu hose nzaba ndi nayo bari no muri telefone kontakti zonyu zose nzaba nzifite
nzagerageze ko ari kuko senge mbavugisha kwera ko mwambere inshuti usibye n'inshuti mwambere n'abafandimwe kuba ndabiza abantu benshi bigomye hano akazi abantu bigomye amatigura bizi ibintu bya hano bari hatari mane mwigomye ibintu byose muravuga ati ariko byibuze reka tugenze turebe umuhungu umwana wanyu kandi koko nabyishimiye cyane kubera ko nangije nzagenda navuze ati rero aho irango ngende nkasezeye cyangwa se buri muntu wese ngende mubwira ati mwandikira byibuze aka message ngo mane ndagiye mbona ni ibintu birebire ndavuga ati aho se kubera iki kubera iki ntabahamagara tugahurira hano n'umwe kuko urabona ko twese ntabwo ariko twe tuziranye n'uwo nzi ab'inshuti y'undi gutyo gutyo ndavuga ati reka mbahamagare iyo naba mfite byibuze n'agacupa kamwe mani tunagasangira ako kamwe tugasaranganye ntagakubangwa kino hari ibintu yavuze aravuga ngo ejo azagenda saa saba n'ibindi bintu ntabwo wageze uri kumuza ukuze tumubwira uzagendera abashaka kuguherekeza ejo nzagenda saa saba ubwo umuntu wese wavuga ati amperekeze byaba ari sawa cyane ariko n'utazaboneka mani mwankoreye ibi bintu by'agaciro cyane rwose ku buryo mani ndagufana mani byari byiza wari umunsi w'igikundiro aho umuhanzi mucomane yakoze byinshi bitandukanye ndetse mu gihe gito cyane ubwo yarasohoye indirimbo zifite n'amashusho aho yakoze indirimbo ubuhamya akayifatanya na Mico The Best ndetse na Haraka aho yayifatanyije na Mr. Kagame uyu muhanzi rero si ibyo yakoze gusa yakoze n'ikindi gikorwa ashimirwa n'abantu benshi b'abanyarwanda aho yazamuye impano muri muzika nyarwanda yazamuye umusore uzi kuririmba cyane ndetse akorerwa indirimbo afatanyije n'abasitari benshi harimo nka MC Tino, Mr. Kagame, Just Family ndetse n'abandi batandukanye bakoze indirimbo nziza cyane igiye kuzasohoka muri iki gihe muyitegure kabisa izaza ari indirimbo nziza cyane byose tubikesha umusore mucomane reka turi ko byagenze bajya muri studio ndetse n'ahandi hatandukanye tukagaruka mu kanya turi kumwe na Invisible Studio Mana yandi burya nta munoza wiyisi duturiye none nigejo ni wowe gihe muka mugenzi wanjye nawe ntawaye mukirwa abanyamakuru bose mwemerere ntuze nagira icyo mvuga kuri iyi mpano najya muri video ko afite ubuhanga burenze kandi njye namubonye kuva kare natangiye zeru ubu ngeze kuri miliyoni ku ikarito sigufata usigize n'umuco mwiza wa kera n'uminka nza gukurira ubwatsi n'inzozi zacu za buri munsi yewe usanzwe nyine urwango nanditse kuva kera kugeza ubu ngubu nari ndimo ndandika mfite indirimbo enye ziri hanze bidahira imirakobwa ni uproducteri bita Tracks na yo muri Touch Record niyo ndirimbo navuga ngo nshaka gutangiriraho umuziki wanjye tu n'iyi ngiyi mbaririmbyeho freestyle yitwa Bucyana yandi nayo ni Bane Vadayo dukomeze twoge tugume muri iyi nyanja oh, take my hands sinzakureka baby tiri widayo take my hands cy'uko twahera wenda kuri audio yaba yarakoze icyo nzi cyo iyo audio yayikoze atatuzi sibyo nta n'umuproducer azi umeze nka FTX nta wakoraga video ibyo aribyo byose nubwo ari umuhanga tugomba kubanza kumenya ko ari iyo ndirimbo of course Ni mara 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 ni mara
Murakoze cyane kuba mwakurikiranye iki kiganiro mwateguwe na Invisible Studio. Komeza kubararikira ko ibiganiro biracyaza, ntumugiraho mujya cyangwa se ukore subscribe hasi aho ngaho, ukandika subscribe ukomeze kubona ibiganiro byinshi bitandukanye, ariko nakomeza gushyikisha umusaza Muchoma Muchomane mu bikorwa byinshi bitandukanye ngenda akora. Hari n'indirimbo nshyashya igiye kuza yitwa Ni Bon, indirimbo nziza cyane, nizera ko muzayikunda muri benshi cyane. Rero reka ducumbikire aha ngaha, ariko nakagaruka na Invisible Studio mbibutsa ko dukora ibintu bitandukanye, harimo amashusho menshi atandukanye, harimo ayo mu bukwe, ay'abahanzi bakora indirimbo ndetse n'ayandi menshi atandukanye. Wifuje kuduhamagara waduhamagara muri nimero turi busige muri screen tukagufasha byose, kuko Invisible dukora byose bitandukanye, ntacyo dusize. Thank you. Micho the best. Muchoma, mucho money.